nahera nko mu kwa munane kuko urumva iminsi nishimye mu rugo rwanjye ni mike ni nk'amezi atatu cyangwa ane andi mezi yose yari amarira ngenda byibuka nararize mwereka amaranga mutima yanjye ngira ngo basi ndebe ko ari bugira icyo akora umva aranyihorera araryama icyo kintu cyarambabaje ndabyibuka yararyamaga agasinzira nawe ugasinzira yararyamye arasinzira none ngiye kubera ukuntu nari mfite amaranga mutima n'iki ngiye kuryama inyuma ye amgati uzi inyuma yanjye uri kurira none ntekereza bamugane basinda ajya kuryama n'umuntu ntari kumvugisha nari kunyitaho ndavandika nsasi hasi none umwereke ko nanjye mbabaye muri iryo joro uva ku isete umugabo yaraje nago yaje ahubwo ndabyibuka ubwo ngubwo nakomeje kubona bari bambwiye ngo ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza kuri Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro nizere yuko witeguye kwinjira muri Noheli neza niba bitameze neza birashoboka ko Noheli yabigeze bitameze neza kuri wowe swati nta mafaranga ufite cyangwa se hari utubazo muri famiye cyangwa se nta mafaranga y'inzu cyangwa se nta kazi cyangwa se urwaye ni byinshi cyangwa se ukababuze visa cyangwa se wabuze ukuntu uva ahantu uri ni byinshi cyane mu isi duhura na byinshi ariko byose bishobozwa nuko twihanganye ubundi umuntu agasenga bigenda neza nicaye kuri Galaxy Hotel ngiye kugirana ikiganiro n'uyu muntu mubona hano imbere araza kubibwira umeze neza Grace umeze neza urasa neza urakoze tuyoganira n'uyu mudamu yitwa Grace Rehema ariko araza kubibwira mu buryo burambuye afite ubuhamya bw'ibyo yanyuzemo by'umwihariko nkeka ko benshi by'umwihariko urubyiruko n'abandi bakijya mu rugo cyangwa bagishinga ingo baza kuvanamo amasomo nicyo kintu iteka mba nifuza ko kiva mu biganiro dukora ku Isimbi TV Grace ibwira abantu witwa nde amazina yawe arambushwa gusanga mvuze make ufite arenza abiri murakoze nitwa Rehema Grace niyo mazina yawe gusa niyo mazina yanjye ndo mu mama mfite umwana umwe ijwi rya ko riri hasi cyane ndo mu mama mfite umwana umwe yego hanyuma utuye hehe ukomoka hehe donc ka ya wa mwirondoro ushoboka ku buryo umuntu yakumenya barizwa Kimironko ariko kavukire yanjye aho mvuka nibatsinda niho mama wanjye avuka niho tuvuka twese hanyuma hari ubuhamya bwawe nkuko twabivuganya kuri telefone umbwira uti hari byo nanyuzemo numva ko byabera abandi bantu isomo nk'umuntu usenga by'umwihariko Grace arasenga cyane yifuza ko ibyo yanyuzemo byabera isomo abari burebe ikiganiro Grace ubuhamya bwawe turahera ahagana hehe nzi neza ko nk'umuntu usenga muri ADPR by'umwihariko uri bumenye kubivuga kurusha uko nabigutangirira yego ubuhamya bwanjye wenda nabutangirira nyiri umukobwa narashaka yego nuko nabibabwiye nitwa Rehema Grace vuka mu muryango w'abana batanu b'abahungu niwe ni njye mfri wacu mvuka ni njye mukuru navukiye mu buzima butoroshye kubera ko naga abantu bose bavukiye mu buzima bwiza ariko byanze bikunze abahari impamvu kugira ngo dukore narakuze nsanga iwacu nyine batishoboye cyane nkuko byari bikwiriye mvuka ndi umukobwa umwe muri abo bahungu kugeza iyo munsi narashatse urugo nirwamira ariko nubwo rutamiriye nabikuyemo isomo rikomeye ari byo mpamvu ngiye kubabwira kugira ngo namwe muzankurikira abakobwa abadamu muri mu ntambara mukomere hari Imana ijya yomora igikomere kandi igahoza n'amarira natangiye niga nyiri umwana mbana n'ababyeyi nyuma nza kuza muri Kigali kuko iwacu ntibabaga Kigali nza nje kuba mu muryango ntangira ubuzima butoroshye ariko byose ngiye mbona ko byari mu mugambi w'Imana kugira ngo nkure nakuze nyine ndi umutesi Imana agira ngo inkarange nyire muzavemo ikintu gikomeye uyu munsi muzaze mbabwire kugira neza kw'Imana narakuze ubwo ngubwo nahera wenda nyiri umwana kuntu nashatse naraje ndakundana mbona abantu turakundana mbona umusore ndamukunda nanjye arankunda
ngo byari ryari ugera Kigali wageze ryari hanyuma wende byo gukunda nabyo byatangiye ryari kuko no mu bigaragara grace ni muto no mama w'umwana umwe ariko ni muto hari muri ngera muri Kigali wageze muri Kigali ryari utangira gukunda na ryari nageze muri Kigali 2010 2010 mu matariki ya nyuma y'umwaka nzanje gusura nyine mu muryango kwa onkel wanjye mageze ubwo bibangombwa ko maguma maguma mu buryo bwo kwiga ariko urumva nanye narabyifuzaga ko numvaga ubuzima bwo mu cyaro ntabwo nashaka gukomeza kububamo ndaza ngira amahirwe ndakomeza ndiga kubwa amahirwe make ya sinakomeza kwiga bihagaze rero niho nahera bihagaze ubwo nakomeje umurimo w'Imana njya muri korali ndaririmba urumva nyine naje ndi umuturage nari maze kwisiga ndacya nanjye nakubengukwa rero yego barankunda abasore barankunze tubyumve kimwe nyuma rero ubwo nza guhitamo uwo misemo rero nabwo nibyaba ngo tubane ubwo donc reka twumve gukundana kwawe kwa mbere kuko hari umuntu yumva ko mu rushako bitagenze neza umuntu agamenda agatekereza yuko n'ubundi ntiwari ushobotse n'ubundi nkunda n'umuhungu umusore w'umukristo nawe twese twari abakristo turakundana tangira urugendo rwa fiancaye tugeze igihe bajya kunyera turerekanwa mu miryango byane iwabo nanjye byane iwacu tugeze igihe urumva turerekanwa no mu itorero iwabo n'iwacu ku mudugudu iwabo n'iwacu birangije ubwo dutangiza nyine umushinga w'ubukwe ku mugaragaro turangije afata irembo mu gufata irembo rero urumva yikundana n'umuntu hari ibintu mugenda muganiraho tukajya tuganira tukambwira amakuru kubi nari kubibona ariko nkajya ngira ngo ni ukuri ariko abeshya ubwo nyuma rero nibwo naje kumenya ko ambeshya kwe burapfa nyine yego buza gupfa ariko nubwo bwapfuye yashyizemo ibintu by'ibinyoma byinshi yarambeshye mbese ibintu byinshi bigiye bifatika n'abantu bazagikuri iki kiganiro bazabimenya nabo bahara wenda bazamubona bazabona abanzi hari ukuntu umukobwa bakundana n'umuhungu grace niyo mpamvu ngo nshaka ko tutasimbuka ugasanga hari ibyo atazi ari kumwe n'umuntu bakundana ariko aratekereza ko bamubesha ko bamubishya ntabiha agaciro akumva yuko oya ntawamenya iyo abantu bagikundana babatinyana hari n'amakuru abaturuka ku ruhande bakubwira uyu muntu arakubeshya ibi byose umuntu akabirenza amaso ariko hari utuntu tumwe na tumwe bababwira bagahita bahumuka bakavuga ati nanjye uwo dukundana ni gutya bitangiye reka ngenze make njye n'ubundi narabyumvaga mva amabwire bambwira ko ambeshya nanjye hakaba ibyo nibonera koko ko ambeshya ariko nkavuga ndi buriya wasanga koko ni kwa kundi buriya abasore bakunda kwihagararaho abandi buriya ni ukwihagararaho kugira ngo namunyuzamo ijisho yidefanze ntanga kumva amabwire ariko nyine hari n'igihe twanga kumva ariko burya ntabwo abantu bose bavuga ibinyoma ubwo nanze kubumva abantu bambwiraga ko ambesa bakajya bambwira ati grace genda gakeya uriya muntu arakubeshya ariko nkabyanga abantu ngo ni ukiye kubeshya grace yambeshyaga ko afite ubushobozi bwo kubaka akambwira ko afite inkwano urumva ntabwo afata umukobwa w'umunyarwandakazi utamukoye byanze bikunze agomba kubahiriza umuco nyarwanda rero hari ibyo atari yujuje ibyo rero atari yujuje njyewe ku bwanjye numvaga byuje ko nabonaga afite ubushobozi nyuma rero nza kubimenya ubukwe burapfa bupfa n'ubundi gutyo twari dufite ubwo bukwe birangira butabaye kubera kumbeza hanyuma waje gukundana noneho bwa kabiri hanyuma rero ubwo byari bigeze mu kwezi kwa cumi na kumwe bwari bimaze kugera hari mu kwa cumi na kumwe ariko nsubiye inyuma ubukwe bumaze gupfa natinye kubibwira iwacu ngo bwapfuye 2000 na kangahe ubwa mbere 2016 nibwo bwapfuye mu kwezi kwa cumi nibwo ubundi nibwo namenye ko ubukwe butakiriho kwezi kwa cumi burapfa bumaze gupfa mbura ukuntu mbivuga icyo genda byuka kubyakira byarangoye numva nyine mbaye nk'umusazi ariko nkomeza gusenga Imana ikajya imbwira ngo nzaguha urugo ikajya uri imvugo y'Imana iratangaje kandi njye navuga ngo irasekeje kubera ko ibyo njye mba nibwira si ibyo iba yibwira ko izi ibyo yibwira kutugirira si ibiri ko ni byiza rero yo yari izi
n'uyu munsi navuga ngo izibyo izangirira byiza nubwo bya mbere byabaye bibi ariko nzi izama ibyiza kurushaho yego murungo nyine bwarapfuye nza kukomeza urugendo urumva nago naretse kwiyitaho nitayeho nubundi ndakomeza ndakunga murungo niho bibabwiye ko bwapfuye byarangoye kubivuga pe ni inkuru yangoye ahubwo nakoreshaga ibishoboka byose kugira ngo nihishe atagira umuntu bimbaza kubera ko mu rugo aho mbana n'umusaza ndamukunda pe ndanamutinya iyo ukunda umuntu uramutinya bose ndamubwira ubukwe ngo bwarapfuye nyine bikangora rero byarakomeje ubwo ndakomeza niyitaho ndasenga nkomeza umugambi wo gukiranuka no gusenga nubwo biba bitoroshye ndasenga pe kimanjye none nibwo nari ngiye kujya nasenga mbaza Imana kubera iki unciye ubukwe kubera iki unkojeje isoni Imana irambwira ngo biriya si byari ibyawe ibyawe byiza bizaza njya ubwo nyine ndakomeza ubwo byageze muri 2017 haza undi ngo haje nyine hagiye haza benshi bamumuriza banyereka ko n'ubundi nari narabangiye ubusa nari narayobye ariko nkihangana abandi wapisi niyo twankariye bankabona ntituri guhuza ubwo rero bigeze muri ukwezi kwa 11 mu matariki yaho ya nyuma nza guhura n'umugabo wanjye ari we se w'umwana mfite turakundana dukundana igihe gitoya kitari kinini cyane ngo wenda buriya kintu nakuyemo nago mbizi gukundana n'umuntu igihe gitoya ngiye ku giti cyanjye ko nabibonye ni bibi harimo ingaruka nyinshi cya mbere ubana n'uwo muntu atakuzi niho handi ugera mu rugo watangira ntago abazi rwose grace avugira hejuru se grace avugira hasi kwabana rero kubera na kubera na wa muco wenda naho narerewe n'iki n'ibikomere byinshi nagiye nyuramo nawe nabo bafite ibindi ugasanga kubimanaginga byanze ugasanga ni duhuje rero tubana tutaziranye mwakundanye 2017 mu kwa 11 kugeza ryari kugeza ubwo navuga ubundi ni ukugeza mu kwa kabiri kuko twese dupanga ubukwe kuko mu kwa gatatu twakoze ubukwe umva dukora ubukwe ababutashye barabizi twari dufite ubukwe bwiza Imana iranshyigikira abantu baranwerera mu abantu ariko nyine nibyo nababwiye imvugo y'Imana iratangaje cyane yahoraga imbwira ngo nzagukorera ubukwe ngo nzakuhoza amarira nzakubera umubyeyi nyine n'uyu nguyu ni uyu nguyu niwe Imana yambwiye cyangwa se grace ko bigaragara ko uri muto ushatse umugabo wujuje imyaka yego nari nyifite pe nari nyifite imyaka yo gushaka 21 yari yaruzuye yego ariko nyine n'ikintu cyatumye nkunda uwo mugabo yarandutaga batubwa nduta byanze bikunze afite ibintu byinshi andusha ni umuntu mukuru afite yanyuze mu buzima bugoye azagenda mfasha nanjye nubwo nabunyuzemo tuzafatanya twubake umuryango wa mbere papa mbere byose nyine nibyamira ubwo rero nkomeje narubatse nkubaka nk'abandi numva ko bigiye komera nk'uko bigiye komera kumbera umugisha ariko biranga na umugabo yahise atangira guhinduka nabwo byari byatangiye kwanga ubundi nahera nko mu kwa munani kuko urumva iminsi nishimye mu rugo rwanjye ni mike ni nk'amezi atatu cyangwa ane andi mezi yose yari amarira navuga ngo nishimye guhera mu kwa gatatu kugeza mu kwa karindwi amezi ane gusa yego iyo navuga andi mezi yari umuriro yari intambara kenshi na kenshi buranda umuntu uzi kwiyumanganya cyane nubwo hari igihe binanira ariko ndagerageza najyaga njya muri korali narayindira abana reka mpfe kujyamo nshinyirize ubwo ugitangira kubona ko umugabo yatangiye guhinduka grace donc byaturutse hehe utangiye kubona gake gake ko umugabo yahindutse ese ntabwo ari amakosa ya grace ni namako donc ni iki cyabiteye ngira ngo buri kintu kigira umuzi yego kugeza uyu munsi pe nanjye mana yanjye nishaka yikosta nkayibura hari n'igihe nagerageje nafashe amasengesho ubundi kwiyiriza ni ibintu bingora cyane ariko nafashe amasengesho mbwira Imana mbabara unyereke ikosa nakoreye umugabo ryatumye anyanga
akanyanga nk'umuntu hari waba yarakoze cyaha gikomeye cyane ariko ndanubu sindabimenya ariko byanze bikunze njyewe ikintu cyose kimbayo mba nzi ko gifite impamvu kuko ntabwo Imana yakora ikosa ryo kuma umugabo mu gihe cy'umwaka nawe utageze ngo imutware nta kosa nakoze buriya hari impamvu nzayimenya mu gihe runaka ariko nago ntako sanzi namukoreza wewe ubigeze mu kwa munane nibwo wagiye kubona ubutangiye guhinduka utazuka byageze ubwo narasamye nsama inda y'umwana mfite hazamo igihe ababyeyi babyaye barabizi iyo wasamye hari ibintu byinshi indi kwangisha nanjye rero iyo byarabaye indi nyangisha ibintu byinshi ngira intege nke byo gukora nyine by'akazi ko mu rugo birananira mbaho gusa nduwo kubaho ndyamye cyangwa se ndukanshiragura muri yangana murabizi nibyo umugabo rero nuwa mugabo ucecetse nuwa mugabo uvuga makeya niko nabyita ko niko yangaragariye ngiye mu maso yanjye ariko naje kubona ko atari byo ni umuntu uvuga ariko akavuga na akavugana n'abashaka yego ibyo wahuzwe nawe waramuhuzwe se wenda akaba ariyo mpamvu ya ego nawe naramuhuzwe champese ndamuhurwa ariko sibyo nigirishaga ndabyibuka uyu bibaho ku babyeyi cyangwa umuntu wize biyoroji buri wese arabizi yego ndabyibuka munsi umwe nararutse nyine muri yangana mvuge kano kantu nararutse pe ndaruka nawe ndabimwereka urumva njye numvaga ko umugabo wanjye nta kintu namwereka arangije arambwira ngo ariko ngo uba wigira ibiki ngo uziko ngo hari n'abandi babyeyi ngo batwite ariko ngo ibyo bintu ntibibabeho mwese urabona ari byo nigirisha we nyine byagaragaraga ko bimubangamira bimutera hari nawe nk'iseseme ego ariko ngize Imana ubwo ngubwo ndakomeza ndatwita ubundi urebye byambaye kuva mwite kugeza mbyaza yego ndakomeza bigeze mu kwamunani utangira kubona atangiye guhinduka ubwo none ubwo muri iyo minsi yarakomeje akajya anyereka ko turi kumwe ariko tutari kumwe ava mu kazi akihuta akaza yaba ari ibyo kumfasha mu rugo akamfasha nta n'umukozi twari dufite akaza mu rugo akamfasha bigeze nko mu kwezi kwa cumi na kumwe ndibaza inda yari itangiye kuba nkuru ariko kugenda iba nkuru ariko nabwo irushaho kunywara uko ibishaka umugabo mbona pe yarahindutse yava ku kazi natahe namuhamagara cyangwa namwandikira utu mesaje nkabona wapi we biramubangamira akambwira atari kumpamagarira iki ndi umwana wo kubwirwa ngo utahe cyangwa ngo ngeze he mba ndi butahe bikamubangamira ubwo ni mu mpera za 2018 ubwo ngubwo narakomeje ndavuga ati rero wasanga ubwo nyine uko nabonaga intambara irushaho kugenda iruhindura isura nako nanjye nasengaga ariko imvuga y'Imana niyo mpamvu nabwiye ngo iratangaje nararyamaga sindote gusa nkarota ngo ndi kwiga nambaye inifomu kandi buriya nsanga ngiye kujya ku ishuri byanze bikunze harya baviriyemo mu wakanga ntacyo twikomereza ibyo byo tube tukiretse ariko nyine ntabwo nize amashuri yashoboka nyine ariko Imana imfashije ndacyari muto nasubira kwiga mbonye ubushobozi rero narakomeje nkajya ndyama nkarota ndi kwiga nabona nyine ndi ku ishuri ariko nkajya mbona ndi kwigishwa n'umuntu nyine nzi n'ubundi basi umuntu ko mbona ari uri kumbera mwarimu kandi nkaba muzi nkibaza nyine ukuntu bizagenda ariko nkajya mbona ndi kwigana n'uwo mugabo wanjye rimwe na rimwe ngo nkabona nawe ari kunyigisha ngo ari kunsobanurira nkanabimubwira nabyuka nkamubwira na Rose nawe hari igihe yigeze kumbwira ngo ya Rose ari kwiga ko we yari yarize avuga ngo urasa ngo ugiye gukomeza nyine n'andi mashuri wowe ubwo rero byari amashuri y'Imana byarakomeje ubwo ngubwo ngeze igihe cyo kujya kubyara ariko njya kubyara n'ubundi bikiri muri izo ntambara mbere yuko intambara zari zari ni izihe grace kuba urumva kubera ko buriya rero sinzi iyo umugabo iyo ushatse umugabo umushatse y'ibyishimo ushaka umugabo kugira ngo wishime kugira ngo byanze bikunze hari ibintu ubushaka kugira ngo
umubwire muganire muba abantu mwaganiraga rero ikintu cyabaga mu rugo rwacu nabonye yari wa muntu uva ku kazi akahita ajya kuryama akambwira ati ndananiwe numbangamire ego atari rimwe na rimwe hari igihe nanjye nabaga ntabitunganyije kubera izo ntege nke zanjye zo kuba mwite ariko nawe pe yarabibonaga urumva naba twabanaga turi babiri na muntu nabaga ntitonde turi kumwe ariko ngatungurwa no kuntu ava mu kazi kujya yihuta zandebe ko azi ko nuko numeze akahita yigira mu zindi gahunda na mamagara kambwa atari kubumbazi sindi umwana njye umenye ibyawe nanjye menye ibyanjye igihe cyose nazira mba ndi buze nka gusanga rero nangira ko nako akubwira ati nagiye ahandi atayisaha cyangwa oya nago niyo yabimbwiraga nyine ubwo intagihe byabaye n'ubundi yabigezemo kenshi na kenshi twakundaga kubipfa mpenga njye rero ndi wa muntu ugira amarira hafi ngira sinzi uko nabivuga ngira umujinya hafi nkahita mubwira se wajye umbwira ibintu byawe hakiri kare nuko cyo ntunguza ibintu ubwo nyine n'icyangaruka ry'uko twe twarabanye atazi grace wariwe nanjye ntazi uwo mugabo wanjye wariwe yego turakomeza ubwo birakomeza pe mbona bitangiye gufata indi ntera ikomeye nangira noneho kuvuga ati reka nshaka abantu batugira inama nshobora kuba ari njye mubi nabona ububi bwanjye ariko ntihaze abantu bazadufasha kuko hari n'abantu baba bubatse ingo bazirambyemo kandi baranyuze mu bintu bigiye bikomeye bitandukanye bazaza badufashe koko umuntu yaraje atugira inama aratubwira twereka nyereka amafuti yanjye ndayemera musaba n'imbabazi nawe amwereka ye arangije kuko yereka ko nawe amusabye imbabazi ansabye imbabazi ko nahindutse ariko ikintu cyanangaje icyo gihe nahise mvuga ndabyibuka nahise akimara kuva aho ngaho uwo mugabo wanjye yahise yerekana ko n'ubundi guhinduka ntago hari yahise abikwereka kwereka ko rwose mva ndabyibuka icyo gihe haburaga nk'icyumweru ngo ujye kubyara ariko nkavuga ni gute nzajya kubyara mfitanye ikibazo n'umugabo ubu se ngiye nkahita mpfa cyangwa numvaga nshaka kwezwa birenze uko nigeze neza ndabyibuka icyo gihe naramwicaje nawe ubwe umuntu amaze kugenda mwari rero imana ishimwe bwo wemeye ko uhindutse nibi nifuzaga ko twabana neza wanyereka amafuti yanjye nanjye nkayamenya ubwo nyamenye ndumva niteguye guhinduka rwose mva umugabo ariko nkamubwira wadahari urumva umutima wabaga wagiye ufite navuga ngo wari ufite ahanduri ariko ukamubwira uti nkeneye ko tubana neza akakubwira yego cyangwa oya yari wa muntu muganira nakusubiza ahubwo agaseka cyangwa rimwe na rimwe akakwereka ko nyine yakumvise ariko ntagire icyo arenzaho rero ubwo ngubwo ibyo gihe niko byagenze yaragiye nari nanatetse mwishije urumva mu papa yavuga tuyishije kuko yari umupapa ntiyabona ukuntu dusangira noneho njye negura ameza ngo nsangire n'umugabo umugabo wanjye ahita ambwira ngo hoya ngo ntabwo ndi burye kandi mumaze gusabana imbabazi yego ati ariko mama ubwo nabwo nahise mugasishiri wahaye agaciro ko natetse wahaye agaciro basi ko nabikoze navunitse ubona n'ukuntu umeze ambwira ngo ntabwo nshonje ariko nkajya mbabazwa n'ukuntu buri munsi negura ikintu cyo kuba twasangira nagire ngo mwete kugira ngo dusangire yego rero ngo yahise ajya mu kazi nanjye ngumaho n'agahinda kenshi ndi kurira ariko nkajya mvuga nireka nkomeze nihangane nshobora kuba uyu mwana mwita ariwe uzambera byose yazamubona agahita abona ko basi nari ntwite ari inda yagiye utuma wenda namugandukira uko byari bikwiriye nyine ngumaho ndasenga ariko ikigeragezo cyari cyaje cyane kandi gikomeye noneho najyaga njya gusenga muri izo ntege nke zanjye yewe nkafata n'amasengesho yo kwiyiriza ndi umugore utwite kugira ngo basi ndebe ko imana yangirira neza ariko imana mvuga imana iratangaje n'uyu munsi sindayisobanukirwa neza ikubwira ngo iraje ariko inyuma yayo hakaza ibyiyitirira bya bindi byo yakubwiye ariko atari byo ahari niko navuga
narakomeje mbaho ngaho ubwo hari byari bibaye nko kwa gatandatu bucya nubundi ari buze akirirwa mu rugo ku kimwe niyakoraga ndonka ni rero ubweje azaba ari konje atakoze nzashaka ipuntu umutwara neza mana uzame n'ubwenge nitware neza tuganire basa mbwira ikintu namukoreye yaraje azanwa nko masasta nabwo yatinze nukubera ko yari yarambuje kumuhamagara nari nabiretse nanze kumuhamagara yarakubujije kumuhamagara kuri telefone yego byaramubangamiraga pe nkabibona yari yarambwiye ngo nago ndi umwana nukajya umuhamagara umbaza aho ndi rero nanjye binshineje bandiye kamwihorere ajya akora ibyo yumva bashaka naza ngo nzajya mubona nataza nzajya nyine byakira ariko kubera ukuntu namukundaga naramukundaga mva narabirwaye mera nk'umusazi n'uyu munsi hari njye nicara nkibuka ukuntu najyaga mwiruka inyuma ariko nyine ntabwo yari uwanjye hanze ubwo kubera ukuntu namukundaga ntabwo nabishoboraga ubwo nisangaga namuhamagaye cyangwa namwandikiye mesaje yaza nkamutonga yo ngese kukimwandikira nunsubize rimwe na rimwe agaseka nyine cyakora wenda yaba yabaye umuntu mwiza kamwe ati rwose mba ndi mu bintu byinshi ubwo rero ku cyumweru haragera yaraza aje ndamubwira se ubwo nyine urumva nanjye nari ndi kugira ngo ndebe basanu turi buganirire ukuntu ndi butangize ikiganiro ndamusaba wanyemera tukaganira arambwira ngo ndananiwe turaganira mbyutse ariko ngiye kubera ukuntu numvaga umutima wanjye uremerewe nareba ukuntu ngiye kujya kubyara kandi uwo mupapa yari atugira inama nahinduke mvise kukumana ni iki cyangwa ngiye nkumva ndashaka kumenya intandaro wenda y'ibintu naba narakoze kuko numva we yari agifite mu mutima ikintu namukora ariko atarakimbwira ariko nkajya mvuga se nakimukoreye ntwite nakimukoreye tutari abana nakimukoreye tuba nyine nkajya buri munsi mbona nibaza ubwo yanze kumpa umwanya mbira nambabaza cyane icyo gihe ndavuga ni rero icyo gihe turara naraye ndi kurira mwereka nyine mwereka relaxation yanjye arabyanga yanga kubyemera ku cyumweru byarangiye mutaganira yego buracya icyo gihe urumva nari ntwite nkahora ndira urumva no guhora ndira n'uri umugore utwite nari nanutse mva mbese nsa nabi pe ni unagirira umuntu umwana ntwite basi mbwe wanabikorera uyu mwana ntwite ukabona kwa kundi umubyeyi nari nzi ko njyewe nshaka nari nzi ibintu numvaga nizeye nk'ibintu bitatu abantu byanze bikunze uyu mugabo ngiye gushaka kubera ko ntigeze mbona keya cyane z'abantu ari iz'ababyeyi navuga ko nazo nabonye ari n'izo abandi bantu basanzwe navuga ko nazo nazo nigeze mbona numvaga rero ko ngiye kubona keya byanze bikunze nanjye nzajya mutetaho yewe n'ubu na bya bindi byo bita ubugoryi yego nzajya mbimubwira ko nyine ngenda umuntu uri romantike cyane ariko umugabo nari nashatse shamba ni kalume yari ameze nk'umuntu warakaye cyane rero birangora icyo gihe ndabyibuka nararize mwereka amarangamutima yanjye ngira ngo basi ndebe ko ari bugire icyo akora mva aranyihorera araryama icyo kintu cyarambabaje ndabyibuka yararyamaga agasinzira nawe ugasinzira yararyamye arasinzira noneho ngiye kubera ukuntu nari mfite amarangamutima n'iki ngiye kuryama inyuma ye ambwira ati uzi inyuma yanjye uri kurira noneho ntekereza wa mugani yabasinze ndajya kuryama n'umuntu ntari kumvugisha ntari kunyitaho ndavandika nsasi hasi noneho mwereke ko nanjye mbabaye nsasi hasi koko hafi y'igitanda ariko wapi ntiyabibona icyo gihe bwacye bucya ari kwa mbere bucya yarakaye aragenda ajya mu nshuti ze mu muryango hafi akajya ababwira ko ngiye ngo mutonganya ngo mutuka ngo ari nayo mpamvu ngo tutahuze ariko kumutuka kundi nakundi nuko nyine ko namushyiragaho stress nkambwira ngo wambare ukambwira ikintu dupfa nyine urumva we hari ntabwo byamushimishaga yego rero narakomeje ubwo gihe cyo kujya kubyara cyarageze njya kubyara ariko ubwo urumva ari mu buryarya kuvugana n'umugabo ubwo byarageze aba noneho indyarya arenzaho arenzaho umva ku rwego navuga si ubugutera anyereka ko nyine turi kumwe
ariko nyiraho hari umuntu umushitiwe cyangwa se nabo muri famiye ze bari baransanze barambwiye ati gra banashaka kukwimura bubwibishwa umenye ubwenge nugenda nuzasiga ibintu by'ingenza aho hafi ariko nkavuga se ubu ntago yabikora ntago yafata ibintu ngo byitwarane wenyine n'ahandi kintu kizera ko mwaseze nkavandi ngemba mbona nkavandi bira namagambo y'abantu n'iki reka mbitware gake ngende umuntu pe utagipfa kumva iyo nkunda umuntu cyane cyane ntago mpfa kumva ibintu abantu bambira ariko ubu nyine nakuyemo amasomo ni byose urabireba ukagenda ureba ari uwo muri kumwe ari n'uwo uri kuganiza ukagenda ureba rero ugucyo gihe nanze kubumvira ndavuga nibura wasanga ari ibintu by'amagambo bavuga ndagenda njya kubyara nagiye ariko gatandatu mu gitondo ari bambwiye nzinduke saa kumi n'imwe ndagenda mageze banshyira kuri tobazi iyo ngeze hano hantu mba numva sinzi mpita ntekereza abana ariko ubundi kubera iki nashatse iyo nza kuba naranamubyariye mu rugo umwana byari kuruta ko nashaka kuko nashatse umugangira ngo ameke y'ibyishimo ariko ntiyabimaye nanamutwitiye ko ntihari ikintu kibabaza sabe ni ugutwita ukabyara ukabona umuntu utwitiye nabihaye agaciro ngiye kwa muganga yaraguherekeje ninde mwajyanye oya icyo gihe ntabwo yamerekeje kwa muganga warijyanye azi neza kugiye naragiye nagiye nyine mu gitondo urumva hari saa kumi n'imwe yarakiri no ku kazi nca ku kazi ke amerezi amafaranga yo kuba nifashisha mu gihe ataraba araza ndabyibuka naragiye ngenda kuri moto umuntu wanjeho yansanzeho ndagenda ngezeho ubwo nahise ntangira bahise bangira kuri tobayi ababyeyi murabyumva nari nararengeje igihe cyo kubyara banshyize kuri tobayi ngo yaje nka saa tatu aje kundeba asanga rero natangiye ndi mu rwererero ikintu cyambabaje uwo munsi kuri uwo munsi gihita kinyereka ko koko nubwo ndi mu bintu byo gukunda umugabo batankunda yaraje amurumva ndi mu rwererero ibise byari bitaramfata neza iyo turaganira arangije arambaza ngo se ngo wambare ukambwira ngo ahantu hari telekomande ya televiziyo ntanungurwa mugashyari ubu urarebye ahantu undi ibyo ari byo byihutirwa arambwira ngo nuse uri kumwe n'aba bamama na mama wawe arahari uraba uri kumwe nabo nanjye njye kuba nirebera filime nze kuza kugaruka kukureba ngewe rero nkumva koko ko ibyo ambwiye ari ukuri ati byanze bikunze nibyo uyu muntu ibi binambwiye nibyo koko azagaruka aze kundeba cyangwa aranagaruka ko numvaga ahantu nabyariye n'ahantu akorera byegeranye nkabona birashobora kuba byegeranye atayo niyo kandi byari kuba kure ko nari umugore we yari kuza birangije nabaye aho kuva mu gitondo kugeza saa yine atarabaza wenda n'umuntu uri aho kugeza saa tanu z'ijoro atarahamagara kuri telefone yewe ataranandika na mesaje ngo abaze ati se umugore yaba yabyaye ese basi yigeze abaza gakuru cyangwa se oya pe ntabwo yigeze abaza cyangwa azana ibyo akoreye oya icyo kintu cyarambabaje cyane ariko ntacyo byararangiye ubwo ngubwo narakomeje ngezeje saa tanu umuganga wari umurikiranaga aravuga ati rero urumva n'amasiterese n'iki nari mfite ntabwo nari kugira ibise bije ako kanya kuko ibise buriya nabyo bigendana n'ibyishimo ibise byarazaga bigasubira inyuma baravuga ati rero madamu urajya kubagwa nta kindi ntekereje kubagwa ntekereje ukuntu umugabo yanyanze atari kuza no kundeba nahise nkubita amarira ndarira ndira amarira mbwira muganga n'umwana ariko muganga ubu mwambare mwenda mwebwe mugafata telefone yanyu mukamamagarira umugabo akaza agasinya baramuhamagaye aritaba aravuga ngo ari kumwe na mama we ngo naba ari we usinya mama rero umugabo atigeze naza gusinya arasinya mama we nyine yaravuze ngo ari mu kazi ngo ari kumwe na mama we naba ari usinya ubwo rero mama nyine nawe kubera ko nabonaga ameze bamaze kumubwira ko nananiwe n'umwana wanjye ananiwe bahise bambaga banjyana ku iseta kubagwa navuye ku iseta ndaza umwana ndimurebye
sinkubeshye umwana wanjye nangiye kumukunda ubu ubundi nago namukundaga najyaga mubona nkamubonamo se nkamubona mu bugome bwa se noneho kuba naranamutwise nkahurwa nkava niwe waneje ingaruka zo kuba nasenya nyine numvaga ibintu byinshi amajwi menshi ego muri iryo joro uva ku isete umugabo yaraje nago yaje ahubwo ya ndabyibuka ubwo ngubwo nakomeje kubona bari bambwiye ngo wirinde gukoresha telefone cyane umuntu wabazwe gukoresha telefone si bityo ahubwo narayikoresheje muhamagara nkamagara hirya no hino basi mwamumbwiriye akaza akandeba wavuye ku wa muganga nabazwe umugabo atakugeza yego ngera ubwo no kwishyira ibitaro yatumye undi muntu ibintu byose nyine yaratumaga nageze mu rugo ngeze mu rugo nsanga cyakoze yahashye ibintu byabiteretse nko hirya inzifunze narahageze ndamuhamagara telefone ko yari yarangize blacklist bidashobora kumuhamagara yari yakubrotse yego mamaga mba nkoresheje indi nimero y'uwo muntu yari yatumyeho ndamubaze ufunguzo warushyize arandangira ndafungura ibaze mvuye kubyara nanubwo basi agize nimuwe basi avuga ati uriya muntu nubwo yankoreye icyaha nazi ntacyo nzi n'ubu uyu munsi ntacyo nzi nubwo yankoreye icyaha ariko reka mugirire impuhwe kuko ambyariye naraje ndambona nta kintu gihari cyo kindamira ako kanya navuye kwa muganga nsa nabi nta mukozi na inzara yaranyishe kubyara nurye bisubiza inyuma umugore nta mashere kubona naraje umumama twe tuvanye kwa muganga ahita yihuta ajya kuntekera igikoma ariko ubwo nageze mu rugo mbona ibintu nta bintu birimo mbona ngeze mu cyumba ndumirwa nahise mpamagara n'uwo mumama ndamubwira nti mbabaruze urebe hari wenda ninjye uri kureba nabi arareba arambwira ati ihangane gira wowe kwisitiresa utesha umwana umutwe umugabo wasanga ari kwimuka ari buze kukubwira yego ubwo rero turangije mu gihe nyiri muri ibyo ngibyo njye kubona araje nawe araza aradusuhuza tubaza amakuru turamwibwira turamubwira ni meza arangije areba umwana arambwira ngo siko koko dusa aragenda yahise agenda atagenda ku kazi arambwira ngo rero ngiye gusaba konje ejo nzaza tube turi kumwe mu by'ukuri iyo konje navuga ngo ahubwo ni yari iyo kunera niyo yaneye ahubwo umubabaro mu buzima ntazapfa nanibagiwe kuko iyo konje nari nzi ko kuko aje kumba hafi akankorera ibyo umugabo akorera umugore urumva nena nabyaye sinabona umuntu unyondora numva ko aje nyine kunyondora na mbere y'uko mbyara nari mbayeho nabi nasaga nabi narananutse umva meze nabi pe abantu banzi icyo gihe ntwite barabizi narakomeje ubwo aragenda ego ubwo aracyaza nyine afite icyo cyangombwa cyakonje ubwo uwo mudamu nuko nawe yari asize urugo aratusezera aravuga ati ndatashye rero ubwo nzakomeza nkurikirana amakuru yanyu ariko akajya abibona ko hari banze arabibonaga ko harimo ikibazo kuko nta kintu nari namubwiye yaragiye intambara ahubwo ijya ikomera ihita ikomera pe ihita iba intambara mu rugo umugabo ubwo naramubwiye wambabariye tukicara tukaganira ukambwira niba warimutse cyangwa niba turi kwimuka urumva ibintu yari yarabijyanye niba turi kwimuka nkabimenya arangije ubwo ikintu cyambabaje mu bintu yajyanye ni televiziyo namwese urifashe usohoye ikintu mu nzu twarasezeranye ntabwo umbwiye nunanendikiye aka mesaje wenda ngo umbwire uti madamu wenda cyangwa se sheri nsohoye ikintu ngiye muri ubu buryo ubu wowe nje uje ugasanga hari ikintu cyasohotse mu rugo ntiwababara mva yahise ambwira ngo ariko ibyo ubumbwira ni ibiki ibintu ninjye ubizana ni nanjye wabizanye waje ubisanga ugomba kujya utuza ego aho yari yari mu kiba ruhazi urumva ntabwo nzi n'ahantu ibintu bye byari biri biza we twari turi kumwe aho ngaho nanjye nzi ngo turacyari kumwe tugiye gukomeza nyine ubuzima bwo kubaka tugiye kwishimira umwana imana iduhaye ariko kombi we nabo yari ari mu nzira zo kugenda ubwo tukiri aho ngaho muri ibyo ngibyo haje kuza umumama
mama aje kunsura abona ukuntu mbayeho abona ubuzima ndimo abona nago bimeze neza ahita avuga ati rero mu rwo mfite undi mu mama mfite abantu benshi reka mbe nguhaye uyu mu mama mube muri kumwe abakure abagufasha mu gihe utarafata imbaraga zo kuba wagira icyo wikorera ndamugana ni ukuri akoze Imana iguha umugisha pe ubwo uwo mama kuko bwaracyaraza n'umugabo wanjye ajya kumuzana ko nyine ntiyari ahazi aramuzana ndabyibuka hari ninjoro ubwo mu iryo joro yajemo nibwo umugabo wanjye yankubise urushyi ariko ubwo nari naruzuza icyumweru maze mbyaye yego abagukubise urushyi ariko mu kunkubita munyumve neza wenda abantu muzakimva kino kiganiro sinzi nakoze amakosa ndamutuka ariko nibyo mpamvu ngiye kubasobanura ukuntu byagenze ubwo umwana wanjye yararize arira ninjoro cyane ninja nyine zirarira none urumva kubera ubwo bintu byambayeho kubyara mbazwe sinabonye icyo ndya kimfata mu nda ngo ngire imbaraga umwana yarize numva nagiye kure nameze neza mbura umuntu umumereza ko nari ndi mu kindi cyumba kandi umwana aryamye kure yanjye nandikira umugabo mesaje ndanamuhamagara ye kuri telefone ngo azamumereze ariko ngo n'uwo mama nawe aho yari aryamye ntiyamwumvishije aba we yaranaje ngo kumumereza ubwo umugabo amwumvishije ntiyaramwumvishe ari mu gitotsi niba yari yaranze kunyitaba ku bushake ariko ngiye mbifata ko kubyari ku bushake ko telefoni y'isoniye byanze bikunze n'ubwo waba uri mu gitotsi ikwegere cyangwa niba biri hirya urayumva birangije aje aza ari kunuka ngo ariko uri umugome we ngo uri ikigome ngo umwana wanjye ngiye kuzamushyira ku mata ndamubwira nti se uzamushyira ku mata kandi mari ndi nyina ubungubu urabona amabere nubwo naba nafite amashereka sinyiriho ndamugana aho arangije arambwira ngo uri igicucu ngo uri n'igicucu kandi uri n'umugome ndamugana ahubwo wowe ni wowe igicucu uri n'umugome nangira kurira nawe waramututse yego ndarira pe ndamugana ariko nawe uri igicucu ndi no kurira uratinya ukavuga ngo uzashyira umwana ku mata urabona ni njyewe ninjye intambara zose zagiye zizaho ninjyewe wavuye kwa muganga utangezeho ibintu byose ndabimwereka abankubisoroshye ubwo rero ubwo kumutuka gutyo byahise bintandara noneho yo kuhita agenda burundu n'ubundi yari yaragiye ariko noneho yahise agenda burundu bwarakeye ubwo urumva yari ayanuka nukagura cyane avuga ibintu byinshi njyewe ndavuga sinongera kuvuga atanankubita ubwo ngubwo bwarakeye buracya mu gitondo umugabo mbona aragiye nashyira icyo kurya nsigiye bumva nari narabyaye nta n'ikintu ntago mbeshya habe n'ikintu na kimwe yaransigiye icyo gihe ayirirwa agenda aje ajya mu cyumba arakinga ariko kubera ko njye nari nangiye kumumenya nahise mfata umwana mujyana mu cyumba kugira ngo nakinga umwana ndanye nditwaza umwana mvuge ngo ngiye kumuzana ubwo yahise ajya mu cyumba arakinga ariko afata umwana amushyira mu ntebe waragenda arakinga amuvana mu cyumba aho aragenda arakinga kumbi arimo gufata utuntu twe nyine urumva by'umugabo ibyo twashakanye afite yego yarajya arabikusanya aragenda yakubwira nagiye yaragiye gusa icyo gihe agenda ndabyibuka twaranatonganye ndakinga nkoresha imbaraga zishoboka urumva nari naranagira imbaraga nkavana none nkavana nashaka nyice ariko ntabwo ari bugende ndakinga icyo gihe andusha imbaraga arakingura aragenda agiye nsigarana umubabaro mwinshi mva iryo joro narabaye niyo majoro navuga naboneyemo umubabaro mwinshi ukomeye narababaye ndahangayika mbaho mva yaragiye ubwo akigenda nahise icyo gihe ariko akigenda ahise ahamagara umutante wanjye kuri telefone umwatuzuye musange grace ngewe ndagiye urumva we yahise nyine abibabwira njye nari naranabihoreye bo batabizi ntabwo rarabwiye ibibazo oya nari narabihoreye abandi nta n'impamvu kubibabwira grace kuki wagize ibibazo by'urugo ntubibwire umuryango wawe nyine ngiye kubera ukuntu nari narashatse numva urugo ruzamira n'ukuntu nakozemo ubukwe numvaga nashaka kwita mbivuga mu rugo numva se bazagira ngo iki
bazavuga ngo se nyine urumva numvaga mfite ubwoba wagiraga ubwoba ugatekereza ko niba wumva ko wasenya ari ikibazo gikomeye cyane pe abana buste bazavuga ngo burananiye mana yanjye ukabihisha nabihisha pe ariko nabo barabibonaga ko babonaga ukuntu nsa ukuntu nananutse ukuntu meze nabi ariko nkabihorera ubwo rero byarakomeje icyo gihe umutante yahise yamamagara pe mva n'Imana mu mugisha byambere umubyeyi aho mama wanjye atarari yahise aza araza akihagera arambaza se kubera iki ngo none ngo ndabona n'inzu yera urumva ibintu byose byari byarashyize mu nzu nta kintu kikirimo birangije ubwo ngubwo yanambwiye ati se kuki ugira ibibazo nk'ibi ukabyihererana ugakora ibintu nk'ibi uzi ko wari kuzanapfira mu nzu tutabizi ubwo nago naryaga nari n'umwana yararega nkafata amazi nkayo biza kuko nari mfite amakara yo niyo nari mfite mu nzu nafata amazi nkabiza nkayahoza nkayungura nkayashyira muri gurude nkamuha niyo namuhaga birangije ubwo ngubwo umugabo nyine urumva deja we yari yagiye tutakiri kumwe yari yamaze kwimuka no namuhama yewe nakoze ibishoboka byose ndamuhamagara amamagara abavandimwe be bose bakambwira ngo nibaza hanari ubwo ngubwo ikintu cyabayeho ngo naramubajije kugiye urabona nzakora untaye mu nzu y'abandi warayitanze niwabingira iri muri priyave ndimuka gute ndajya akambwira ngo ufite iwanyu ako ubwo yari yaramburotse nabibwirwaga n'umuvandimwe we yego uwo muvandimwe we niwe wenyine yakoreshaga kugira ngo umenye amakuru make uwo muvandimwe we nawe byageze aho aramburoka nawe ndabona birakomeye nonese famiye yawe ikibimenya grace ntabwo wigeze nibura ufata umwanzuro wo kukuvanaho ngaho ngo ugisubize mu rugo famiye yanjye ikibimenya kubera nyine ubwo bwoba niki uwo muwankire wanjye aho nyine uwo ngowo wandeze nago nashaka kahita abimenya nabo niyumva ibi bintu none aramfata ati mwumva mfite ubwoba bw'uko yahita abimenya ndanamubwira tante mbwa tante rero bino bintu ni ibyanjye nawe tubifatanye dusenge n'Imana amenye icyerekezo kuko nanjye ibi bintu bimbayeho mu gihe gito kandi gitunguranye sinzi hari igihe wenda yaba ari umuyaga Imana ikiriyemo uziye kwita uhuha gato ukahita urangira tante akambwira ati ariko se urabona ibintu bidakomeye reka tubibwire famiye tubwire ababyeyi bawe mama we yari abizi ariko uwo mubyeyi wanjye wundi uwo mukwe wanjye atabizi akambwira ati reka tubimubwire tube turetse ariko kuko kuba turetse kuba tubibabwiye byaramfashije kuko iyo tubimubwira ni umuntu ugira ishyaka ariko itaza akahita ambwira ati ngwino tugende na kandi urumva nari nyiri umubyeyi iki umva n'uruhinja rw'amazi mbese byari intambara pe ubwo aho yimukiye grace twihuse wigeze uhamusanga cyangwa igihe wamenye warahamusanze cyangwa yaje kugaruka ngo agusange aho wabanaga n'uruhinja ubwo nyine naje kwimuka mva aho ngaho muri iyo nzu y'abandi ndayitanga nyimara kuyitanga umugabo yahise amburokora ariko mbere yuko mburokora njye narindi guhamagara umuvandimwe we umwana wamba bari ukamfasha kubona nyiri umubyeyi kubona nyiri mu bibazo sinjye mu cyaro nkanshakira umugabo naramukundaga pe mukamunshakira basi mukamfasha niba ndi n'umunyabyaha kamagara iyo zina famiye zose zombi iyo niyanjye bakavuga icyaha nakoze yego rero umuvandimwe yaramfashije aramuhamagara aramubwira ati genda gakeya muri ibi bintu kuko arakunda arumva ngo nanjye mba ndetse kugenda ubwo nyuma turahura duhurira ko umuvandimwe wiwe turagenda turicara abanshinja amakosa ayo nzi ayo ntazi umva ibintu bibaho n'ibitabaho ndabyemera ko numvaga nshaka kubaka umva ntabwo nshaka gusubira iwacu mwumva sinshaka gusubira mu rugo mwumva ikintu cyose gishoboka nzagikora ariko nkubaka yego rero byarakomeje nza kugeraho yaba ari nsanga ari mu nzu y'icyumba na salo tumirwa ibyumba bibiri na salo ariko ari ntoya inzu itajyamo umuryango pe ndamubwira se hano hantu wahageze ute ko mbona icyo gihe nyine yari afite ibintu by'umuvandimwe yamutije ntungurwa n'ukuntu uwo muvandimwe we yambwiye ngo nangaze ahantu ari ariko yaramutije n'ibintu
ndumirwa aho ngo mwahize muhabana eh twese tuhabana tuhabana igihe cy'amezi nk'abiri ubwo nahageze umwana afite kwezi n'igice tuhabana n'ubundi afite ubwo tuza kongera gutandukana agize umwana wanjye yaragize amezi atatu n'igice arongera aragenda yabasize aho ngaho kugira ngo nabwo agende umva ni ibintu biba bikomeye cyane ibintu by'urugo nabonye ari ishuri bisaba kwitwararika kandi hari n'igihe witwararika nabwo ukabona ni iby'ubusa naritwararitse ku mugabo nashatse umva mana muri bishoboka byose kugira ngo umugabo tubane neza ariko byabaye byose ubwo nyine yaje kongera kuduta ku mpamvu ze n'ubundi bwite nago nzizi nago n'uyu munsi ndazimenya kugeza n'uyu munsi yaragiye nago tukiri kumwe ubwo amaze amezi angahe agiye grace ubu hashize umwaka agiye kugira imyaka ibiri dutandukanye kuko umwana wanjye yagiye urumva icyo gihe umwana afite amezi atatu ubu umwana yagize umwaka n'amezi umunani yego umwasabye gatanya muri process byararangiye bimeze gute yego tubirimo nibyo turimo yego ni gutyo bigenze imvura iratwimuye ariko nyine nta kundi nta gusezerana n'ibihe nta gusezerana n'ikirere grace twe tugeze aho dusatira umusozo utubwira ko mwatangiye process ya gatanya ubu ngubu ubana n'umwana wawe muri mu bihe buzima bayeho gute papa w'umwana arakurikirana amakuru yanyu bimeze gute ngo nago nabwo byoroshye rumva kuba nibana mbana n'umwana mba muri famiye nabibabwiye kuba muri famiye n'umwana urera umwana nago biba byoroshye n'urugamba buriya wahaba uri umwe nyine nk'umwana wabo ariko kuhaba ufite uwo mwana nago biba byoroshye aho umuntu ahita yibaza se ajya bavugisha kugirana amakuru yanyu atanga indezo kuko umwana mufiteho uburenganzira n'inshingano arabikora atanga indezo ishoboka nyine ifatika ihwanye n'ubushobozi afite arayitanga yabikoze ku bushake cyangwa ni leta yabigenye ni leta bimubwiye ngomba kuyitanga hanyuma iyo umuntu agize ikibazo nk'iki ngiki by'umwihariko umudamu agatandukana n'umugabo usanga ari ukuntu afatwa muri sosiyete ku ruhande rwawe wafashwe gute hari wa muryango wawe wo mu cyaro hari ba bandi mwaririmbanaga hari ba bandi b'inshuti abavandimwe n'abandi bakuzi grace ubwo yafashwe aterero bamaze kubimenya biragoye muri sosiyete tuta agaciro abantu bose bakuvaho inshuti ziragenda ugasigara uri wenyine ukabaho nta mujyanama ufite ukabaho wigunze naho mu muryango urumva ntabwo biba bimeze neza ijana ku ijana ariko hamwe n'imana igenda ipfasha yego ubuzima warabwakiriye ibyo bibazo wanyuzemo grace ni ibibazo bitoroshye cyane wamaze kubyakira wakiriye ko umugabo yagiye wakiriye ko ufashe inshingano ugakora aho umugabo naho umugore byombi ukabikomatanya kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze n'ubw'umwana yego narabufashe kuko urumva niko bigomba kugenda umwana wanjye numva byabanje kugorana nanjye numva ntariyakira mufata nabi n'iki ariko ubu ngubu bimeze neza ubuzima nubwo buba butoroshye kurera umwana wenyine umwana aba akeneye inshingano aragoye cyane naracyari muto afite umwaka nsaba kumutoza ikinyabupfura nkakora hasi n'ahanjye kumugaburira kumwambika inshingano z'ububyeyi nyine ziba zose zindiho ubwo iyo abantu bageze aha gatanya umwe niwe ufata umwanzuro wo kujya kuregera urukiko ni wowe wareze cyangwa ni umugabo oya umugabo niwe uyishaka niwe wayisabye ariko we kubera impamvu ze wa mugani bwite ko ariko navuga mu rukiko ntabwo yigeze agaragaza ni byo ngiye guhita nkubaza ikibazo nyamukuru mwagiranye ntabwo mu nkiko birajyamo we arifuza ko tubyumvikanaho tugatandukana bitagoranye yego ariko n'ubu kugeza ubu ntabwo araguha impamvu nta mpamvu ifatika aratanga aha ngaha abantu benshi bahita bibaza batese ubundi kubera iki grace atasubiye mu cyaro hari ahandi kwa mama hari ahandi mu cyaro nyine mu buzima nk'uko wabivuze uti nakuze mbona famiye idafite ubushobozi kuri utasubiyeyo ukaguma Kigali ntabwo byari byoroshye gusubira kwa mama aho ngaho urumva inshuti mfite zose ziba i Kigali niho nakuriye niho ubuzima bwanjye bwose mavuga buri niho nashakiye
kuvuga ngo ndajya mu cyaro n'ubundi nibona nibyanga amaherezo nzajyayo ariko ni ibintu bingoye cyane kuvuga ngo ndasubiye ngiye kubana na mama tarabanye ndi umukobwa ndi umwana ntago nyine byaranduhije cyane kubyakira ariko ubuzima nibukomeza kuba bubi nzajyayo Grace uracyari muto cyane imyaka 20 utarageza kuri 25 uracyari muto umuntu aribaza iyo umuntu ahuye n'ikibazo nk'iki ngiki hari ukuntu uyu muhungu abanya akagira n'imyanzuro afata ese uteganya kuzashaka undi mugabo byararangiye donc uracyari muto niyo mpamvu mbibajije umuntu ahita yibaza kuko byaragukomerekeje ariko byagenda kose ubuzima burakomeza nyuma yawo kino kibazo kiragoye bitewe n'ubuzima ndimo n'iki ariko kubera ko nyine ndi umuntu kandi ikindi yego ndacyari mutoya nimbona umuntu tubyumva kimwe dufatanyije ubuzima nyumva akankundana n'umwana wanjye yego nzamukunda nanjye ikibazo kibanziriza icya nyuma ni iki wicuza cyangwa wishinja mu byo wanyuzemo byose Grace nicuza byinshi nishinja byinshi cya mbere cyo nagendeye ku marangamutima ndakunda ariko nkunda nari narasenze naranabajije Imana ariko navuga ngo nihutishije umugambi w'Imana kubera ko nari mfite pressure y'ubuzima nari ndimo bituma nihuta rero ikintu nicuza mu buzima bwanjye ni uko nashatse nyiri muto nibyamira rero bituma nicuza cyane bituma numva iyo nabitekerejeho kenshi na kenshi mba numva nta n'icyo ndicyo ukishinja iki mu bibazo wagize rero urumva hari Saidi y'umugabo nawe aramusaza aje akicara akavuga hari ibyo yavuga bitandukanye n'ibyo wavuze kandi byinshi ushobora gusanga nawe avuze byinshi cyane wo ku giti cyawe niki wishinja mu kuba mwaratandukanye ikintu nishinja urumva twabanye igihe gitoya nibwo twari tugiye gutangira kubana nago navuga ngo ndishinje cyako ikintu cyo numva nishinja nuko namuhuzwe naramuhuzwe sinakora iby'inshingano zanjye nk'umugore sinamugandukira ariko nawe yarabibonaga yari kuba yaranyihanganiye nicyo numva nakoze wenda iteka ryose muramvuga se nicyo cyaba cyaratumye anyanga yego nicyo ikibazo cya nyuma isomo byakwigishije urumva washatse wishimye uzi uko ari uzaguha kaya bya bindi byose batondekanyije wumva guzakura ku mugabo urabibura umaze no kurugera muza gusanga urugo rutandukanye nibyo wibwiraga kero kiri mutoya utarashinga urugo niriye somo rikomeye wigiye muri bibazo Grace kugira ngo nabare igikiganiro by'umwihariko wanabivuze dutangira baze kubyubakiraho bamenye ukuntu bazategura ubuzima bwabo buri imbere cyane cyane wenda ku rubyiruko nibo nabwira bakiri bato kenshi na kenshi abakobwa guhera ku myaka 18 uba watangiye kwiyumva ko uri umukobwa mwiza ugezweho nanjye icyo gihe nakigezemo nakugira inama yo kudahubuka umukobwa unyumva cyangwa se umusore nawe n'abasore igihe bahura n'ibikomere nagira inama rero abakobwa banyumva bunonaha mureke kugendera ku marangamutima mufite ku bibazo murimo ngo mwumve ko urugo ari urwo guhubukirwa narumva nyine ibyo bintu byose byambaye nuko nagiye ngira igihe cyo guhubuka kubera ubuzima nari ndimo rero mwitonde mugende gakeya umuntu nakubwira ko agukunda ubigenzure urebe urukundo agukunda koko nurwo nuruvuye ku mutima biri ari kubivuga bivuye ku mutima cyangwa aragukunda umunsi ejo azaguhararuke rero mujye musenga kandi noneho ikindi nabwira urubyiruko nimwumve imvugo y'Imana mujye musenga mugirane ubusabane n'Imana mwumve koko buryo umutima wawe hamwe n'Imana birakorana mwumve niba koko ibyo bintu baba hari kubera ko muri iyi minsi hariho ubuhanuzi umuntu akaza akagwana kuba ati Imana ikubakira urugo nanjye nicyo kintu nagiye ngendera kenshi nawe wari waguhanuriye yego baramanuriraga abantu n'abakozi b'Imana siko sinavuga ko bavangiwe buri aho ngo ninjye wihuse rero urubyiruko mundeba mujye mwumva kandi mutinde gukora mugirane ubusabane n'Imana cyane mwirinde ibyaha kuko nabonye n'ibyaha bituma Imana
igushyeshyenga nyine ikagushyira mu bintu ikaguha umugisha utari ukwiriye igihe cyabo kitari kigeze yego ese buriya grace akabazo k'amatsiko ni ibihe bigeragezo umudamu watandukanye n'umugabo ahura nabyo arwana nabyo umunsi ku munsi mu gihe mugenzo cyangwa umupartenaire mugenzi umupartenaire we yagiye ku giti cyawo ni nk'ibihe biba bihari njyewe wenda nivuze ku giti cyanjye ko ntabwo abandi mbazi njye nawe n'ibigeragezo byinshi ubona iby'abagabo baza bakubwira ati hangane uze bakubwira ati ubundi n'ubundi wari warahubutse ubu wari waragiye hehe bakakubwira ati ngwino mufashe hari ukubwira ati nagushingira iduka ukicaramo ugatunga umwana ariko tukabana tukajya turyamana ni byinshi hari uza kukubwira ati ngwino twibanire n'ubundi mutarakora divorce ntabona mwabanye twabanye azahita n'ubundi abona ko yibeshye nkufashe neza nyine ni byinshi urasuzugurwa ibintu byose birakubahuka umwana umukuru ababona nyine kuri iki wananiwe kubaka yego babona hari n'ikingo ry'imbere yabo yego grace ntuzacike intege amateka arahinduka uko byagenda kose nyagasana gufiteho umugambi baraguharanuriye nawe hari ibyo wumvaga imana ikubwira ugeze mu kubona uri muri iga ntugacike n'icyo nicyo cya mbere ikindi wubaha imana ugendere mu murongo wawe bizagenda neza reka nshimire abantu hari by'ikiganiro abantu bazakivanamo amasomo by'umwihariko n'abantu bazashyigikira grace mu kumurushaho kumuhumuriza kumva ko kumwumvisha ko atari wenyine kumwereka ko imbere ari heza grace ku bantu bazakenera contact yawe tuzayibaha bizagenda gute ni gute abantu bazakubona bazakenera kuvugisha nta kibazo nayibaha yego ngaho utanga nimero yawe 0785 97 93 5 yego mwakoze cyane reka nawe grace ngushimire kandi nkwifuriza amahirwe masa mu buzima buri imbere uzakomeza usenga bizagenda neza sibyo murakoze